Muraho neza bakunzi ba BTM TV, ndabashuhuje umwami Yesu abishimire. Rero ndimo ndasoma ndakomeje ngeze mu gitabo cy'Abagalatiya. Nicyo ndimo gusoma, ariko wenda mbere yo kugira ngo ngire icyo mbabwira nasomyeho, reka manze nsenge. Data wa twese uri mu ijuru, Mana waremye ijuru n'isi, Yesu Kristo wowe wigize umuntu ukabana natwe, ndagushimye ndaguhimbaje ko wandinze, ndagushimye ndaguhimbaje ko ngihume ku mwuka w'abazima, ndagushimye ndaguhimbaje ko ukirimo kunyigisha, kuko tuzi neza ko Bibiliya ari igitabo cyahumetswe nawe, ko ibirimo byose ari ukuri. Rero ngeze mu gitabo cy'Abagalatiya, ngiye gusobanurira abankurikirana kuri televiziyo yanjye kugira ngo bumve ibyo nasomyemo. Rero ubane nanjye, ungire neza kandi unyiteho, unganirize kandi ukomeze kumpa ubwenge, ukomeze kumpa ubumenyi, ukomeze kumpa ihishurirwa. Urakoze Mwami Yesu, byose ni mu izina ryawe urakoze. Amen. Imana yo mu ijuru iduhane umugisha. Rero ndiho nsoma iki gitabo cy'Abagalatiya, kiri mu gitabo nanjye cyampinduye. Ntago navuga ngo ni ubwa mbere ngisomye, ntago ari ubwa mbere, ahubwo uyu munsi nongeye ngisubiramo neza, ngenda gake. Iki gitabo rero niho ngisoma, ni urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya. Igice cya mbere haranditse ngo Pawulo, intumwa itari y'abantu, kandi intumwa ngo kandi itatumwe n'umuntu, ahubwo yatumwe na Yesu Kristo n'Imana Data wa twese yamuzuye. Ni ukuvuga ngo Pawulo yandika kino gitabo, ntabwo Pawulo yatumwe n'abantu, ahubwo ibyo avuga yabitumwe na Yesu Kristo. Niyo mpamvu ikintu cyose Pawulo agerageza kutwigisha ntabwo ari we wakibwe, ahubwo ni umwuka w'Imana wakimubwiye. Yego, tuzi ko Bibiliya yanditswe n'abantu, ariko ni umwuka w'Imana wayihumetse, kuko tuzi ko umuntu agira ibitekerezo bibiri. Ibitekerezo rero byanditswe byo muri Bibiliya ni ibitekerezo byavuye ku Mana. Ndiho nsoma rero kino gitabo cy'Abagalatiya, ni igitabo usoma ukamenya uko ukwiye kubana n'Imana, ukamenya uko ukwiye kwitwara, ukamenya ngo ni ibiki byambohaga, ni ibiki nkwiye kwiyambura, ni gute nkwiye kubana n'Imana. Ndiho nsoma nagerageje gukora resume. Ni igitabo gifite ibice bitandatu, ntabwo ari igitabo gifite ibice byinshi, ariko igice cya mbere natoyemo umurongo wa 11. Ndajya ngenda mbabwira imirongo natoyemo. Umurongo wa 11 rero uranditse ngo, bene Data, ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubw'abantu, kuko nanjye ntabuhawe n'umuntu, kandi sinabwigishijwe n'umuntu, ahubwo ni Yesu Kristo wabumpishuriye. Namaze kubona uko ugenda wegera Yesu Kristo, agenda arushaho kuguhishurira. Uko ugenda umusanga, uko wiherera muganiriye, kuko Yesu yaratubwiye ngo munsange mwenyine ahantu hatari abantu twihererane. Rero ibyo yanditse muri kino gitabo cy'Abagalatiya, yavuze yuko ngo sinabibwirijwe n'umuntu, ahubwo ni Yesu Kristo wabimpishuriye. Ibi rero nanjye ngiye kubabwira, ntago ari njye wabyihishuriye, ahubwo ni Yesu Kristo wabimpishuriye. Nakomeje nongera mfatamo umurongo wa 15. Reka dusome mwumve ukuntu havuga. Ngariko Imana yantoranyije nkiri mu nda ya mama, impamagara ku bw'ubuntu bwayo, kandi ubwo yashimaga kumpishurira umwana wayo ngo mvuge ubutumwa bwe bwiza mu banyamahanga, sinabiherewe ko ngisha inama abafite umubiri n'amaraso.
cyangwa ngo nzamuke ngiye i Yerusalemu gusanga abambanjirije kuba intumwa, ahubwo nagiye muri Arabiya kandi mvuyeyo nsubira i Damasiko. Ni ukuvuga ngo Imana igitoranya umuntu, kuko iratuzi mbere y'uko tubaho, mbere y'uko tuza ku isi tuba twanditse mu gitabo cy'Imana. Icyo gitabo rero tugera ku isi twaramaze kucyandikwamo, turi baradushyizemo, baratwanditsemo. Ni wowe ukikuramo bitewe n'imirimo ya kamere n'ibyaha ushaka gukora ukavamo. Ariko nanone Yesu Kristo yatumeneye amaraso yo wongeye ukihana, ukongera ugasaba Imana imbabazi, wandikwa mu gitabo cya Yesu Kristo, yuko Imana ni imwe. Ariko yagize imirimo itatu. Imana ni imwe rukumbi, niyo mpamvu Yesu Kristo nawe Yesu Kristo ni Imana yigize umuntu ibana natwe. Rero urumva yuko hariho abantu batoranywa bakiri mu nda za ba mama babo, Imana ikagushyiriraho kuzayivugira. Niyo mpamvu mbere yo kumenya mission yakuzanye ku isi, ugomba kwisubiza uwakuzanye ku isi akagusobanurira misiyo yakuzanye ku isi ni iyihe. Nakomeje njya ku gice cya kabiri, nacyo ndagisoma. Natoranyijemo umurongo wa 16. Aho ngaho nawe waziherana n'Imana ukayibaza misiyo yakuzanye ku isi ni iyihe. Ni iyihe misiyo yakuzanye? Aho rero ku gice cya cumi, ibice bibiri, umurongo wa 16 niwo natoranyije, ngo nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Kristo Yesu kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera, bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ariko se nidushaka gutsindishirizwa na Kristo, tugasanga ko twebwe ubwacu turi abanyabyaha, ibyo byatuma Kristo avugwa ko ari umugabura w'ibyaha? Ntibikabe. Kino gitabo cy'Abagalatiya ndiho ngisoma, nasomye, nagiye nkomeza nsoma nyine numva amategeko. Murabizi mu mategeko y'Imana ayo Mose yaherewe ku musozi wa Sinayi, ayo mategeko. Kuko najyaga numva nibaza ngo kubera iki tudasenga ku isabato, ni ukubera iki kandi ari umunsi wanditse muri Bibiliya, ari umunsi Imana yavuze? Ariko Yesu Kristo yabonye ko byatunaniye, yabonye ko ayo mategeko tutashoboye gutanga ibitambo byatunaniye. Hari ibintu byinshi yabonye, kuko n'abamwishe bavuga ngo isabato irageze, reka bamwice vuba vuba bajye gutangira isabato. Ntago bari barasobanukiwe ko ari we mwami w'isabato, kuko n'ubundi iyo sabato yari ukugira ngo bajye kuramya uwaremye ijuru n'isi, kandi niwe wari wararemye ijuru n'isi. Ari mu isi yambaye umubiri akabwa aterega ni njye mwami w'isabato. Ntibabyumve nyine kuko bari bambaye umubiri kandi badafite iryo hishurirwa. Rero n'amategeko ntashaka kuduhesha agakiza,